Siko wayura, ntabwo waraye uriye. Papa, nese ko utahashye? Inzara yanyishe. Urumva nk'ubu ndi kuzengerera kubera inzara. Uzengera se kubera iki? Wafashe isuku ukajya guhinga cyangwa ukajya mu kiraka nk'abandi bana mu ngano. Neza njye ko natari indushyi, ubwo wanyihera ibiryo nk'iri urikora inzara itangiye. Wabifashe aho ubireba. Neza wagiye kubiha umuntu akirira de maze icyumweru Ahubwo natajya. nungutse igitekerezo. Ikihe rero? Niba uzi ko ufite inzara, urumva, hari ahantu nabonye agatoki, numva nyine ntabwo ari mu kwanjye, nkumva Ariko Ubwo ushaka kumbwira za deal. Umuntu yagenda akakanyorosha nyine. Hanyuma twe niba tunyorosha. Akagacora, urumva? Noneho ukazana, nanjye areba mu nda nyine, maze iminsi narya, ugahita ugatera. Yewe, ntakurenganya ubwo. Ubwo ngenda genda, urumva? Ngiye guca ahangaha njye ko Ubwo ngenda aca kwa Murogo. Vuba wicaye ari kuri kujya genda aca Ntabwo ari ahangaha gusa. njye mu rutoki, nawe uraca hepfo, urumva? Noneho ndagaca mpite nkaguterera. Nanjye mpite nkakubita ntazane tuhite tukata. Twagiye. Twagiye rero se. Papa rero, reka nkubwire, urumva? Vuga gato, ngiye gutema igitoki, urumva? Noneho nyura hariya, ndahita nkakunagira, ntabwo mu rugo utagira ahantu hagarara. Kabisa. Iyi ntabwo iyi ni indogano. Ubu uri muzima. Ngiye gushaka akazima, niba namfata bamfatire ku kintu kizima. Nta bwoba ufite. Ya, iki ndakigezayo ra. Ndakigeza, umva nina yaya iki, noneho turakijya ukwezi pe, n'inzara mfite irashira. Mbega igitoki! Dore ibere, dore ibere we! Eh. Ni iki ntacyo wenda nsa kimwe uko ko mbona ari byinshi. Nta bwoba ufite. Ndabona mureke n'amahita. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Umva, iki cyo ndagitwara. Uriya muntu uri mu bitoki bijyanye n'inde? Ndagitwara. Nta bwoba ufite. Yari agiciye. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Niko sa kavana hano uwo muhoro utagira umutema, utagira umutema, hagarara hano kwanza. Wumva, uhagarara gutya wa mukobwa we wowe. Ibitoki byanjye. Nta soni, nta soni? Ni wowe nahingiye. Nta soni? Ni wowe nahingiye. Nta soni? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Ngwino hano. Yari agitwaye. Sinzi ukuntu neza neza mbibonye. Niko Yebaba we! uriba ku manywa. Mpita numirwa. Ibi ni ibiki? None se wowe Batwibye hano. Kankubaze, uri guso wajya kumbwira ngo ni sharo, genda mubonye ndamumenya. Sharo wasigaye ni igisambo. Yesu we! Wanjye se, Mana yanjye we! Si wowe wajya kumbwira ngo ni sharo rero. Muraziranye cyangwa niwe aba yaje kureba? Kiza. Ariko se akazana n'umuhoro, ntabwo ibi Urimo satani, ntabwo ari gusa. Izina ryawe? Uzi kamwakanye ku manywa. Bite byawe ko waje kwiba ibitoki by'abantu? Wowe wese muri ko kisambo kavuga hambirwa, ntabwo uvuga, uravuga cyangwa ntabwo uravuga cyangwa ntabwo uvuga? Utamukubita umuhoro bakadufunga. Ahubwo reka tumujyane mu buyobozi. Ko wanyaka nkaho umuzi, ntabwo umuzi. Ntabwo muzi. Ariko Uyu mukobwa ntabwo uyu uzi. mukobwa uba wasanga Uyu mukobwa amuzi. ntawe uzi. Mbabarire. Tukubabarire? Ndakubaza ngo umukobwa ntawe uzi, ngo umukobwa tukubabarire iki? Tukubabarire iki? Ntabwo nzongera. Ntabwo uzongera kwiba. Uzongera kugira ute? Ntabwo uzongera kwiba. Ibi bitoki byanjye. Ko nategereje Twahigiye ibisambo. Tegereza icyo wowe. Uyu ni umwana wawe. Ni umwana wawe. Uretse uyu ni umwana wawe. Ibisambo Ntabwo ntabwo umuzi. Ariko nkumuye. Niko basangira byeri. Cyangwa niyo mwarazanye babona ko hano hari ibitoki mumuzana mu gicuku Reka njye ntabwo njya menya abaga. Wowe bahetse ngo abayigishe mu mugongo do iyi mbwa nayo yamenye kwiba. Muhaguruke tujya kwa mudugudu. Muhaguruke. Njya menya. Muhaguruke. Mujyane. Ibisambo bingahe muco. Mujyane mama abayobozi. Don't know why it's going on.